you. You know I like it. Alright. Ndetse nani kama kawaida. Nkoko bisanzwe akarimbo ka Dallas ari kumwe nandi. Bakubwira ngo I like it. Machons. Reka dukatangira karirimbo. Mbabwira amagambo yako uri buze kumva ibindi byiyumvire nyine ukukundi. Ariko ndakubwira ibyanyabyo. Witumenya ngo Roberto Day akakarimbo gapata makamutuye gapata magashokero. Nyakwicwa n'uburero shaho. Tendeka abakobwa nk'ijana shaho urakapfa gusa we na Damura yakabagera udutsanyira dukomeza na Show Me Later. Iyi ni gatatu yayo mwabonye twinshi Dallas cyangwa se amashuri yitwa ishuri we ryisumbuye ari kumwe nande Show Madi Jones. She call me on my phone. Umukobwa mamaga kuri telefone nataka kuja ati ndashaka kuza kugusanga muri ghetto. Anajua napikaga vitu special. Asineza ko nzi gukora kazi kose mu buryo bwiza. Ubwo kazi kose ariko ubwo mu buryo babivuzemo aravuze ati ngewe arabize neza ko nzi guteka ibiryo neza. Special food. Ati byiza kuri wowe ari wabikorera. Ewe unanizimaga micechetu. Ujye ukunda kugeza ko wanzimya rimwe na byakomeye. Tuliza akili. Turiza umutwe wawe utatekereza ko ari abandi bantu nkumvangira nabo. Ukinipa usiku nipe paka kesho. Nuramukumaye nijoro uzame paka mu gitondo ume paka busubuyu. Kesho. One time. Ati rimwe. Show me what your mama. Wenyere ku buryo mama yakwigisha tu. Two time. Akabiri. I put up my money. Ahonga n'ubwenge bwanjye buhinduka n'amafaranga yabahari ukayashora. You know I like it. Nushaka nkorere iki niki ugenda ujya hejuru ugira gutya ona gutya na gutya shine nawe urabyumva. Kigabo shakira amagambo mamishawe. One time. Yambira nawe. Show me what your mama. Nuko. Two time. Kabiri. I put up my money. Ahonga n'ubwenge bwanjye buhindukira. Ndashaka kuguterura hejuru. You know I like. Urabizi ko mbikunda. Agatuendeshe utembeko. Ndashaka ko dutembereza mutembeko. Kuko urabizi ko mbikunda mutembeko ni bya bindi umukobwa ashobora kuba yabari. Urumva? Ngujititira sinzi umuntu akaririmba ko kana. You know I like. Turabizi ko mbikunda. Ubwo umuntu wayikunze indirimbo azifite amagambo meza. Wiyumvire ni ibyanyabyo nkubwira my friend izi. Right. Saka nabahitimo gusereka nze mbayico nabahitimo. Ndabakunda. Mi kama mimi napenda mischezi. Ngewe nakunze ntago mba ndi mu mikino reka da. Nataka mapenzi. Ndashaka urukundo na rundi rukundo bavugana rwa rundi rwo mu cyumba hari hakurya nuzarabirimbye. Sima pesa amapenzi. Ngewe ntabwo urukundo n'amafaranga aribyo bivuze ngo nibyo biyagura reka da. Ni wa mbere. Baby nitoke hapa nitakwenda wapi. Ubuse mvuye hanga najya he handi none uko ariho nahanyemeza. Una wewe I'm happy. Iyo ndi kumwe nawe ndishima cyane. Katikati. Ni hagati hari ibintu biragenda umubigamba hano. Sure. Mi kama mimi napenda mischezi. Iyo nakunze sinya nkina. Nataka mapenzi. Ndashaka urukundo. Sima pesa amapenzi. Nabya amafaranga ku rukundo. Nataka mapenzi. Ndashaka urukundo. Hapa nitakwenda wapi. Nagusiga nkajya he. Una wewe I'm happy. Iyo ndi kumwe nawe ndishima. We go down katikati. Nge nawe katikati ibintu babiri dodani. Magambara. Muzayashake kuri yo ndirimbo munyana byo kwiyumvira. Retse mva biwanjye hano. Amikino. Nagarikana nabahitiyemo. Nabahitemo uri Wasafi gatoya. Allo chérie. Wanga rimwe. Yatariki wabuyibuka se. Ugatora ubusatu. Ayivuyemo. Yagize gute? Ugatora zero. Retse gato. Sinzi ibintu numvishana bavuze. Yavuye mu biki? Wasafi. Allo. Dukomeza Show Me Later. None se chérie yatariki wabuyibuka se. Reka ibyo nabivuyemo. Chérie yatariki urayibuka wapi nayivuyemo? Yarandevuye nayivuyemo. Wanga rimwe. Ugatora zero. Wanga rimwe ugatora zero. Kugukwa ni wabimenya. Naje kugukwa ni wabimenya. Kumba wikundira iki? Wikundira babana ukunda kugeza ko baguruka. Ati wanga rimwe ugatora zero we. Wewe. Kwenda. Jagucika. Bica amarenga. Ibijya gucika bica amarenga. Nuko. Bica amarenga. Nta mikino. Gasozi rako ntadutsanyira. Abanza bigashyuha. Bamwita ngo iki? Yitwa Future cyangwa se Fitire. Usaba Gatito. Akarimba kugira ngo wanga rimwe ugatora zero kandi kuko byo abantu bakuru njyo njamba nkunda kubabwira buri munsi. Buri umukobwa naramuka yanze ukamubwira ati chérie reka ngo projet go proposer. Akanga utumubwira turakapfa. Witucishene ugaca hane.
ikofi byanyabye my friend izi twarabazaniye dukomeza meza mwarubatse yaman meza mwaraguze nabyo ni byabanyuze nuko byamirenge babwire sha arindi ku mutwe babwire kuki usigara nciye inyuma unshakira umugore koma ngewe rero kigabo hano amacho baje hakuno amarareba ko se wewe bitaryawe cyase kiriya umugabo hakuno bamuteretse umugore hako we kabutindi ni gute nantere umugore unshinje ibyaha nakoze ngewe urinde wowe namagara ribu afande hano je problem wanga rimwe probleme ntaza abanyiri kabari uje guteza iki bataje dokavuna umwambi uje kwa kumugore abandi wowe baramuremye baramuguzaho kapfa bataje dokavuna umwambi basigaye abandi babaje ku y'amafaranga ho kazana sherura mu namuzi rani imbobo ni sarigoma ngo komana nyizanywa nzagukwanza kwa sheri uri mugabo arimo kubwira amagambo meza shaba wemeye ati kabisa fata hana ahubwo kiriya kinyagwa bazakite muri wese girwe nama ndirimbira indagatura Patrick sha amabara ncutse sheri mbabara baranshutse baragushutse irakwibasiye bona umwambi bagushutse gute se kandi ujya kumenya ngo baragushutse twatsi mwimvira ibindi ibyo nkubwira unira ibiti mu matwi ye baba ukanyihorera buri cyo nkora reka da none ubuzima burakugarutse wakurikiye iraha ry'umunsi umwe none wabuze intama n'ibyuma wanga rimwe ugatora zeru naje kugukwa ntiwabimenya none basigaye bagukwicupa wasiyagira gute ibagukwicupa bamukwicupa we bamukwicupa wowe birakumana ibi bintu biba mu bakobwa my friends ugasanga umukobwa mwasohokanye wagiye kumugurira byeri zawe ukajya ati sheri ndakira 5 yenda niba tugarurire mwarangiza mukanya ati sheri ahita kwita sheri kwicupa ntusatirite umurokore mutangira gutereta nanga kazana bibiliya wadamu avuye mu ntuza araza haleluya none bavuga ati none se twaje amasengesho cya twasohotse muramurokora urana umuteretera shawe ariko murashaka kwitanya amakarasira yarunyweye yanyweye kurwagwa ahita atangira kwereka ko nta niryinya dore umukobwa anywa byeri basha umukobwa unywa byeri nge twasohokana pe ndamukunda nukuri uravuga ati sheri nywa yamaje kunywa atangira kugira ngo sheri ruwa mbere anakubwira ukuntu uzakugabira primaire na secondaire nawe ugasanga nta maternelle nigeze ayirenga ariko ndakuba ye kabagereho ye baba we muvuta naho bafana banje njyewe ndacyabari hafi zakomeza mbaho ingoma z'ubwenge nubwo mbizi yuko ntawe ushimwa na bose harabirwa bamvuga amagambo njyewe ntazi nyiramubande zigaturuka mu cyaro zingeraho ndi mu mujyi usangira inshuro n'inshuti ikarinda ushira utari wahaga nuko kabisa gahinda kisha gahinja wabimenya wa mugabo ko bayatumaze bivuye mu buriganya yaratumaze kandi guhemuka si byiza reka tujye ngo cyatuzanye mu mbabarire baratumaze reka baratumaze twese aba bana ese turataha nta kintu mubonye kuri aba bana uretse urebe gatoya abana bara mukunda abana b'i Kigali baranyica we uretse urebe ibyo mbonye hano eza mu busa dufora urebe kuri umwana urebe gatoya twagaciye bufi wacha twese umbwira myaka 20 azamezi aterera aho uri abari babandi wanga rimwe kandi ugatora ubwo busatu ukamwiba byeri ukemera ko bagukoye komeza reka dutsangire porampora bucece nanjye nkubwira twakomeje na Shumureta episode ya nyuma final episode mwana shida ni huyu tufite ibibazo dore ufite ikibazo n'uwo ufite ibibazo bikomeye siwa kwita mountain unaitwa dada mountain nago wakwita mountain ati yego arabashinyika unamtaka mumeo shaka umugabo wawe ndio yego Ndio baba. ndamushaka rwose umugabo wanjye arabashinyika Mwalela mume wako umugabo wawe mpeleka mji wa majini bamutwaye mu nda y'isi ikuzimu niyo bamutwaye Mwalela baramujyanye none se bamujyanye gute kandi zima wa afya baramujyana yari yindi yari abagaho reka da hivyo ni visa vya majini dada ibi ni bitangaza by'amadayimoni n'aya magini naho bifatirwa nyine ugasanga umuntu yababayitse rega kuri isi bana barababayika basi reka nshungerere muzamamagare bene wanyu reka nshungerere
agira mbangu uranga ko nkurwa kwafatafo agira mbangu ninzago sanga indirimbo zenda kugezwa zagenda zihura gaciga kipora mpora agira mbangu wanze kuwagira mbangu agira mbangu mwana ngagira mbangu agira mbangu agira mbangu Marira kazi nzito aka kazi karakomeye sasa hivi ule jini walimpeleka huko tayari msamoa bara mushatse umugore umugabo wawe akakanya yabaye umugabo w'umugore Marira kaingira mbango Sababu mimi bado nampenda, nitafanyaje? Naomba nisaidie babu. Ese ko mugabo wanjye nyimukunda kuko wamba barukamfasha ye nabanzi ko bagutwaye kuzimundu tukongera tukararana reka da Mungu Mahoro mfasha rwose mbone umugabo wanjye saidia ndagufasha rwose hapa tupo kwa ajili ya kusaidia binadamu kama jewe ndanga kugira ngo mbe nafasha abana bise abantu bababaye nkamwe bifite ibibazo Nitashukuru babu. urabigenza gute ndaza gushima pe ndashimira usanga ni sambora igurishije shango wagiye bapfumu kujya kugira umuntu batugira ugasanga umuntu aratuje aho ngaho kumbe batugiriyeyo kera ngabara bashinyika ndabafasha mwoko apfa mwe ntihazagira uza kumbwira ngo naramuragure ndabafasha karaba Monyanya nimbari mu nyanya naho bagira sumbaze monyanya dada tumekuja kwa kazi moja tu ya kumleta Shumeleta harakazi tuje nanga tuje guhamagara Shumeleta ngo baje kumuzana buriya reka nkubwire umurozi buriya narashika shaho umurozi shikundi reka tumuzane Shumeleta bazanye ngo baje gufata Shumeleta baje kumushika hakuno icyo kirimi nuki mbaza kibaze nka badamuru bo mu gashyokero niba usanga ngufi yose abagezeho batangira kuririmba izindi ndirimbo mucugute wewe wacha reka da nuko agomba kugira gute agomba kureba ukuntu agomba kugeza uko yabigenza katurori Shumeleta baje kumushika baje kumuzana ni Shumeleta umbu yagiye kwitegereza dore wamugize inkoko ngo barimo kumuzana kuvuga ni kiza my friend ni kiza byo ati ngwino Shumeleta ngwino era bafite ukuntu bahamagarana mu ndimi umuntu akaza bamuzanye aha vayo rekada dore umukobwa ana kintu wakora undi amarozi nararutana muri ariyo ushaka gusanga ufite irya madamu Samaki undi afite rwabugiri hariya yigendana ikunda kuba ndakubwiza ukuri my friends ibintu bibaho byanyabyo bibaho umukobwa asanga yakugiriyeyo we arapfiptinoza yewega nye singabo porampora Roberto there araseka bura abakurambere bwabo bagira ukuntu bashikana merezi yo box miyo box hano ugomba kwinjiramo uruzigano rw'abaruzi n'urwo bapfumu ebana ndakuragura igihe vene mwuzukura 40 ugomba kujyamo ebana mvuka kwa baditogisi munsi ku muhanda ngo bahasenye ariko no twavukiye no kwiringana ryacu barakivuga ni ikivugo arinjira Shumeleta araziritse ahantu hose akazi kabo karangiye batireka hakuno ikibox arangije
Shumi injira muri yo bote injira. Shumi ndagutegetseho gapfa nabi we injira. Shumi injira. Shumi ugomba kwinjira. Ibaza kanajye kwinjira urebe umuntu kunangana ariko rero arimo kugezwa amutegeka ngo ninjire. Amarozi si ikintu my friend izi. Ari ububoshye ahantu hose. Dore umukobwa ari inyuma renda guhura ni ugiye Shumi kata winjire. Kata winjire. Kata winjire. Umushumi injira. Kata winjire. Injira yewe injira. Injira yewe injira. Uyu munsi uraza kwinjira injira rero injira. Injira. Ati Shumi injira rero urinjira. Ati injira. Ati uyu munsi uraza kwinjira injiramo. Box irahari ugomba kwinjiramo. Roberto there. Ndabakura ndetse na Kama Kawaida my friend izi nimuzacikwe filime zirahari we. Ugomba kwinjiramo Shumereta. Injira. Yego. Ambazigera mu kuvuga hariya. Kwatinjira se. Umugara kwibaza kurya murabize kwinjira mu kantu kangana kuriya byamucanze. Umbarangira azamuka mu kirere. Aza ari gatoya ajya mu indani betapfundikira. Iyi. Kainjira nimemuona huyo. Ajya mu Kinyarwanda amakuvuga ngo kainjira nimemuona huyo. Oyinjiye amubonye uwo nguwo. Kamata. Fata. Chika. Fata ukomeze. Kazi yetu imeisha. Akazi kacu bukarangi. Karangi. Kudulia. Ndio itakuwa gereza la Shumileta. Yongea niyo zana uburoko bwa Shumileta. Urabyumva? Kwako sasa. Ubikibazo cyo sinzi cyari cyo. Shumileta ari muhanda. Nimba Shumileta ari mahanga y'abana nananda nagomba kugeza kuba yatambuka ngo aracangwa aranyura irekada. Ari maho nyine ubwo namukandagiriye. Kurikira ga filime. Sasa itakuwaje kusimaki? None se kubijyanye na Maki birahurira he? Araseka. Dada. Mva mugore we. Yego. Dada. Kazi ya Maki iliyobaki ni ndogo sana. Akazi ka Maki gasigaye ni gato cyane. Kuzana Maki nitaifanya mimi peke yangu. Ndayikorera ngiye ku giti cyanjye bana. Iya Maki iroroshye. Ubwo umugore bamushize manga muri ako gapfunyika. Sasa gisiga nimba agapfunyika aragenda akajya kabika munsi y'igitanda. Niba akajyana mu rugo. Ndagira ngo kurikira ga filime. Buri akenshi. Mujye mucunga. Isi. Oho. Baza ngo akazi gasige ka Maki ko kuvana Maki ikuzimu arasa kukikurira ku giti cye amavaneyo. Mwonge nkababwira ni izi filime ko mugera muzikurikirana abantu bakuru zirahari ku isoko no kuri YouTube channel mo kugenda mubireba ara kuri Jingo ndagenda nkabibireka mwese mukabibona mukavuga ati kabisa ni Kama Kawaida. Alright. Nyamaka nkakane muciko n'utundi twinshi adutwa Yellow Banana adutwa za Oprah zose zirahari n'izindi nyinshi monsheri zami. Leta iko ndani ya Biblia. Uziko Shumileta ari mahanga. Sasa dore ikibazo cya kabutindi b'abagore. Umugore ntago ajya agira ibanga. Uzawe ngo agira ibanga avuga ati nibura iki niki ati Shumileta arimo hano muri kano kantu hano namufungiranye. Sisi nipoteza uwezo wa kufikiri. Nidutakaza umwanya kuba twatekereza twibaza ibintu byinshi nta mpamvu. Ubwo Shumileta nsanga bamufungiranye manga arimo muri no nzu una kintu kinafite shaka kugeza kwakongera gukora. Ari hakuno. Shumileta bamufungiranye mango mindani. Mbona unacheka wazo langu? Ese kwa ndebe mo guseka nkagira ngo ibintu wabisuzuguye. Wewe ni kwamba unaweza kuliokota na kulifungulia mwenzao. Tena hata wavuvi wanaweza kuliokota na kulifungua. Yanga
atereka rero nkubwira iki kintu kirasa nkaho gisabwa kuba wagira ahandi hantu gitwara bitasaba ko ari undi muntu ushaka kuba yasa ndetse ngo agikore agifungure atuzaratekereza ko ari umuntu apfa kuza ngo agifungure gutyo gusa bira mupango kandi Shumerete irimo ngo mindani kurikira agafilm aramubwiye Kwani icho chuo hakitavunjwa milele? iki kintu kandi ntabwo nakubwira yuko waza gifunga imyaka yose burya Imana kwiturema kuri isi bizini gihe tugomba kuzaberaho burya n'umuntu aba expired ubaho ariko igihe cyawe cyarangiye Imana itikongera kwisubiza hakazavuka undi dutogise buri muntu yapfuye haza mu undi mugenzi we umusimbura ako cyane cyane mu barozi ariko nkatwe abana b'Imana iyo tugiye tujya mu ijuru aheza ni mu ijuru haleluya Wapi? Twende mona. Wapi? Shumerete tugo mufite mangano kurko Imana yakanze nkwereke tugende tujye gushaka aho tumutsimba bajya gushaka bajya gutsimba Shumerete filime nayo yiswe ngo Shumerete cyangwa se Queen of the Devil umwamikazi w'ikibi buriya rero kamabwira ikintu kijya gikunda kurusha abana b'abanyarwanda abantu bakuru dukunda iboro kandi abakobwa ntago bazi guhisha ibyo nkubwije ukuri dope ntago bazi guhisha Huko mbali, rafiki kutoka kule. Tugiye kuza gutsimbana mwishyamba dore abantu baje gutsimba Shumerete Mbali sana. nze tumucukuriye tumutsimbe mo hano azahabe mu butaka imyaka n'imyaka azabe hano ntazanagaruke kibazo iryo shyamba bose igihe kigeze bakaza kuhahinga kugira ngo bahubake inzu ntibacukura abantu dutekereza hafi gusa bundi bene nk'icyundi kibika mu isakoshi yawe ukabikaho mu nzu wajya wimuka agenda n'isakoshi yawe kubuza igihe wiki girimo kujyana cyangwa ukazagenda ukagita muri wese ukazagomayo basi ariko hari igihe nanone amazirano cyagira gutya akaza akagitwika kigashya kigakongoka none kibanje kigafunguka ubundi hano ari shehe nugufata korowani hari undi aragutongerera ukatuciwa ukacisheni basi barakwereka hakuno damuru zukunda kujya kwihagarika amashyamba damuru uwo munsi nibyo byakome akunda kujya kwihagarika sha mu ishyamba shanya kwicwa n'uburoro damuru ko ari hakuno amashyamba nibaje gutsimba imari z'abakire kumba abanyimodoka hakuno buriya aba bantu abana b'abantu buriya bashobora kuba bazanye iboro babara bagiye gutsimba bayatsimbye reka ndebe buriya barabizira nako amashyamba abantu baza gutsimba amamari abantu baje gutsimba iki baje gutsimba iboro arabanza arunguruka hakurya muri uwo munsi umusore wamusekiye muri uwo munsi umusore wamusekiye hakuno abonye imodoka abantu baje bafite imari kandi baje gutsimba imari hakuno mu ishyamba bikoreye ikintu kimeze nk'igipfunyika barako barabizi neza ko muri kino gihe abakire benshi ntago babikaga amafaranga ku mabanki abenshi bazanaga abantu nko mu ishyamba bagacukura bagategereza nk'icyumweru kimwe mu byumweru bakaza kugira agacukurura agakuramo amafaranga akigendera damuru nabonye hakurya abantu mu kugisuka batwara amafaranga mo kugendesha ifaranga bararitwa siko bajyanye ifaranga we damuru abonye ifaranga dore ifaranga we ifaranga bararitwaye we ukunda kwihagarika mu ishyamba we wana ditogisi ntago mwaca ku gihuru ngo kubwire ngo reka urero zarebe ibihuru buriya abantu babatekereza nk'imbwete nayo ntago ishobora kugiswanyura ku rugo ngo iruceho itihagarika tungererezaho n'abagabo basigaye bagera ku ngo z'abandi umufashe nzashyiraho amashanyarazi tunyura ku rugo rwanyu nihagarika itufatwa kumbe batsimbye iboro jere garide kabisa batsimbye iboro abantu byasubira hakurya yongera ujya kwitse muri cya gihuru cyarimo kugezwa kwihagarikamo aba nabo hakuno barakuzira bafite isuka bafite imari baje gutsimba ifaranga reka tujye gutsimba ifaranga dutsimbe hano kugira nzahore mibuka hano mukunda gucukura shaho mwaragowe turacukura ahantu sha bari bahateguye urabona hatoroshye yewe kikareka nkufashe rwose nawe no gucukura nabi dufite Shumerete hari ariko wakibona nagira ngo harimo nka miliyoni 2 batsimbyemo indani baracukura Shumerete katumutsimbi nyakwicwa n'uburoro ahora andazi shinga Shumerete acukura cyane bana cukura
Chokora atazongera kugaruka ku isi. Chokora nibazi ko barimo kumutsemba muri niho yavuye. Niho nta kintu kibishaka kibaho. Sikwera arakubwira ati tumetoka kwa udongo tarudi kwa udongo. Bavuye mu gitaka tumya tugisubiremo. Tugiterekamo neza shaho. Kulima bure dawa datiza. Yewe uzuka abantu bahinga bure bahingira ubusa. Abana bangu barimo guhingira ubusa. Reka duhinga. Cyane. Uzagome muri uwo mwobo ntuzanagaruka ku isi. Kandi twabonye mu kanya wabonye ko ari abandi bazaho miliyoni baje gutsimba miliyoni. Nta kibazo nk'icyo. Babonye miliyoni ko baje gutsimba miliyoni. Hapo utajua kama kuna kitu. Buriya sasa ikintu cya mbere gishimisha abadamu. Reka mbabwire ndabizi neza ko arabamo barareba ino filime. Nimu nyumva ariko nimubyumve nabi. Abadamu akunda kubyina cyane imbere y'umuziki. Ugasanga gihari ati fata usunike fata. Nurabona intsinzi ariko utangiye kwishima. Uri mukobwa akabazi neza ko afite ubukwe ukumva mwapanze ubukwe nko ku itariki zingahe. Harimo nk'ukwezi aho hagati ukabona umukobwa yishimye atangiye kwitwara nk'umumama kumbe nagazi kabandamo baramubara. Uri mukobwa afite ubukwe sha abandi bakobwa barahaguruka bagira ngo ibirogano by'iwabo byahagurukiye rimwe. Basa mundi bakobwa nabahagurutse. Wa muhungu wibwira ko urimo kumureba ko ari mwiza wowe wenyine umureba ko ari mwiza abandi batangira kubona ko ari mwiza ahubwo wo kuruta uko umureba. Ava mbega icyo cy'umuhungu kumbe nawe umukobwa hari abandi batipe nkatwe tukiri nyuza urumva. Fatuma turakureba tukabona uri mwiza tugarukire hakuno. Tugarukiye hakuno ikuzima ahantu Shumereta kambitse aba do waje mama Leo ni siku ya pili. Shumereta hajaonekana. Bonde uyu munsi ari umunsi wa kabiri Shumereta akaba ataragaragara hani wacu ari he? Inasemekana toka alipoondoka kwenda duniani hajarudi. Kuva yajya ku isi ntagaragaruka. Unaona mume wangu. Wewe na mugabo wa. Sema ndoa za binadamu zinasumbua. Narakubwiye ngo amaraso y'abana b'isi birarucyanye. Ubwo cyane cyane abana b'isi mpamvu baturusha kwa kundi bamo kugeza ko basenga. Buryo imana marasenga buriya shabananiza abantu bikuzimu. Mume wake yuko. Hata mumewe anatoweka ghafla baada ya Shumereta kuondoka. Yambwata umugabo we nawe araho ngaho gusa kuva umugore we yagenda ntago umugabo we nawe aramererwa neza. Alikuwa mumewe anaogopa walinzi. Umugabo we arimo aratinya bagenzi be hano. Batwebwe arimo aratureba akadutinya. Shumereta yabuze. Kuva yajya kwisi nibazi ko Shumereta bamarije kumufungira na mukanuza. Abapfumu bararutana. Iko namna hapa. Soya. Nenda duniani. Wakisi unarudi ya Shumereta hapa. Ndagira ngo ugende kwisi wa mukobwa we. Ubundi ugende urabiki ushobora kugeza kwakora kugira ngo urebe ko Shumereta wamugarura hano muri no muzimu yacu. Genda hariya hejuru. Yewega. Unaona mume wangu. Nkabanya bibona. Mugiye gupfakara ko kumwana wanjye usariye. N'abantu bo kuzimu yongeye nabo barababazwa n'abana babo. Aro bazanye kwisi ngo nazashakishe azashake Shumereta. Ndio. Mwadina. Kumbe hakuno. Waje kugira gwamagana Maki. Arashaka Maki nagaruke. Mukorikori rero mukorikori. Chaduma mukorikori. Ibigambo nto bimbaza simbizi. Ntazana bivuga nanjye bikankukiramo. Mukorikori. Buriya nuko abantu bavuga amagambo ari amagambo ushobora kuyavuga kumbara abandi bakurambere baba barayaraze. Usanga nawe ni icyo kiragiro n'ikiwanyi kikubereye umuragiro. Uri umupfuragiro n'umuragiro byose ni ibintu bikunda kugeza ko byajyana. Yaje guhamagara Maki ngo muzane. Ukabwiye umugore amuga ati Maki ikibazo cyo kiroroshye cyane. Ndaza kukikorera. Maki. Maki bari kumuhozana. Dore Maki ngubo. Maki. Atwe Maki. Maki wamuvanyeyo. Nuko babaza babakura mbere shaho nabakura mbere. Maki mukorikori. Maki uri mukorikori. Chaduma mukorikori. Mugabo mukorikori. Maki mukorikori. Nuko mukorikori. Wele mukorikori. Maki bamuvanyeyo nawe. Kende mukorikori. Ukae mukorikori. Bino tujyane. Abukari n'undi muntu nawe bohereje bamuzanye ku isi. Ntajye najye kumenya ngo ibya Shumereta bimeze bite. Bamugarure Shumereta bamuzane mu rugo. Akiraho. Inkuba zarakubise. Ibyatsi bya kumutuku. Abakurambere bararutana da. Maki barashaka kumudoma akantu. Umupfumu hano aritambika. Allo.
baranganya ariko mupfumu kabarozi barutana we bararutana we bararutana oho Babu, kombe hakuno waje kureba Mzelete. yewe mupfumu nitaje Babu uko wapi? nitaje suriera mva majwi Pita nipoku. Nipite? atinjira mahano mindani nije mindani ati Pita. injira rwose injira kandi nagajyaga mubwira ngo ni injire nuko nshobora mbwira ngo ni injire umugabo mbwira ngo ni injire baranga yakubititse shaho urya myanga Mbona hivi? urimo kumva neza Mume yako hapo tayari nimeshamleta. mugabo wa dore namuzanye dore mugabo wa nguyu Sana babu. Pole sana. wakoze cyane Alidadira. Lakini ikibazo mume wako mugabo wawe amekufa. yitabye ubusizori yapfuye Mwanidadira. babu Naomba uamini hivyo. kugira ngo wizere ibyo mugabo wawe yapfuye nicyo kibazo Sabu umenisaidia nini? naratsibwa ngo urumva kuri abo mfashije ikira Kubwa ilifanyika. ibyo nakoze ntabwo nabikoze nyine nabikoze ibyo nari nshoboye ariko ibindi ntabwo byacobotse umugabo yapfuye yitabye ubusizori Babu. hakuno umupfumu shawe dore ibyo ngo bakoze bipfa ubusa rero sasa ibyo bakoze byose birapfa ubusa ubwo akunda umugabo we ariko gusa ikibazo umugabo we Sawa. ihanganiro ucishe nihangana ucishe ni anjye byanyobeye anjye babyanyobeye iyo sirega ni abapusha iburiya ntago wabimenya wa mukobwa we oho Machozi yako. Roberto de Adea nabakunda ndetse na kama kawaida nta mikino porampora buceti Mume wako. umugabo wawe dore yacishe ne nawe ukiri mu buzima bw'abana b'abantu dore nguyu ikibi cy'umugabo none yanitabye n'ubusizore arimo gukanura arimo kureba isi kareba nijoro ibintu byakomeye aya basi dore sasa ngo barakora byose birapfa ubusa niyo mpamvu ngira ngo ubundi iyi si utarayirebesha ijisho rya gatatu ntago amenya ko isi irimo ababaya isi ifite abantu yavukanye si no kuwuvukana gusa bwo ameze n'amenyo yakuranye amenyo atangiye kuba iki ahari amenyo arimo gukuka arimo kujya ibihanga nashirayo uzisanga ahandi nta mikino Jali Monte. niyo nzira rega twese ducamo umupfumu inyuma arakuramo kumubwira ati ni njiani potre ati niyo nzira ducamo ihangane nturirega niyo nzira rega ducamo ibyo bakoze byose byapfuye ubusa kurikira agafilime aya basi abo karundi muntu ndetse wagarutse ku isi babwiye ngo naze amenyesha umeletse amakuru ni ayahe Nepa kisu changu kidogo cha nepa tuve hakurya tugarukire hakuno wili na ng'ombe watatu nilizania kidogo kumbe ni aruri hakuno kidogo cha nepa kisu wangu papa nini bwana we sasa bangaba ditogesira papa we bafite ikibazo kimwe cy'ubukene papa shambani kule mwishamba mwishamba gari mwishamba nabonye imodoka kuna sichana
Kuna wasichana wawili. Hari abakobwa babiri mu ishyamba. Umeenda shambani pale katikati ya shamba. Ishyamba hagati. Wamefikia kitu, kuna kitu wamefikia. Hari ikintu bari bateruye mu maboko barangije baragenda baracukura baragitaba. Hawa ni wezi. Ntabwo banshobora nyewe. Baje kundoga. Baje kundoga nje baje kuzinga ishyamba rya ngo nizamire. Uchawi kwa nini? Ni gute baza kundoga mu ishyamba ngo nizamire umugabo sasa urumva ko ari ikintu baje kumutega uburozi kugira ngo ndetse ishyamba rye nizamire. Nimetoka mashariki na kaskazini katika kijiji hichi wasije wakazania mimi. Yani nibaroga bazaroga i Kigali nibazaroge mu ntara barakagumana uburozi i Kigali mugabo hakora kumva ko uburozi babone Kigali urumva ntago banzi nibazi ko wanajua watu wale ntago abantu nk'abagabo banzi zamze cha ako muzee ntago ari maranyumva tugende nyereka aho hantu mimi nimezaliwa katika kijiji hichi nabyaye muri iki giturage kijui ni iki giturage ntago bazi ko cyaro ubundi zanishuka nkwereke nisuka umwereke tugende gusukura tokea mwanangu mpaka unalia tu yani barakwereka hakuno inkuru zaje kugera hakuno uke Maki yapfuye ni nini kimetokea nieleze yani mpate kuelewa nicyo kibazo cyabaye nsubiza kuna dharau sana kandi busa nkamenye basuzugwe ko wambwira mwana we habaye iki mama umutima uri muranjye ubundi mwoyo ni umutima ni mu Giswahili ka mwoyo kamini mama kandi mwoyo mu Kinyarwanda ivugitse ukundi nini kimetokea nieleze nani amefariki ninde wapfuye Mume mama mume wako mugabo wanjye mugabo wawe ndio yego mama mugabo wanjye yapfuye ona sasa none nubona ubishi wako ureba ikibazo kwa gupinga kwawe nkubwira ngo uva mu bapfumu kandi ubwo niwe wambere amubwira ngo bajye mu bapfumu waba babye nakubwira ngo twe kujya mu bapfumu kabyanga none dore ibintu bituviriyemo yako birakureba rero bigumana jya mu kiriwe wenyine kandi yaramufashaga bwa mbere ngo bajyane mu bapfumu byabindi kugira ngo akenshi mutangirana urugamba mwagera finali bakahita batsindwa bakananirwa mbaya sana lakini pengine tutawasikia ametoroshwa mganga mmoja hivi umugabo we yagerageje kuba yatorokeshwa n'umuganga umwe w'umupfumu maana Mark alifikishwa mpaka ufukweni uziko Maki yagereshejwe mpaka ufukweni bamugejeje mpaka ku isi babukimugeza ku isi lakini ariko cyako uwezo wangu wote nakoresheje imbaraga zanjye zose zishoboka nikawashia kongoro mganga akanipokea lakini kwa nguvu na uwezo wa binadamu Mark atakuwa amekufa kubera imbaraga none zacu hangaha uzi n'imbaraga none abana b'abantu bakunda kugisa kubagira Mark ntabwo ugeze ari kukiza imbaraga namuteje Mark yapfuye ikibazo hakuno ati yego rwose Mark yapfuye mwanangu Shumileta mwana wanjye Shumileta sijui atafanyaje sinzi nimba mwana wanjye Shumileta naramuka bimenya ibyo bintu icyo ari buze gukora uyu ni umufandimwe we aramushinyika arashinyika we hivi nafurahia kumua wowe urimo kujya urishimira kuba wawishe umugabo w'umuvandimwe wawe naniso dada yako umeshajua yeye yuko wapi sijui none tso abanyamukuru wabaherereye ati simazi ntago hazi unajibu kwa jeuri warangiza ukanasubiza no mu gasuzuguro ngo najibu kwa jeuri ugasubiza no mu gasuzuguro nta n'isoni wa muswa none ngo baba na mama papa na mama leo sitaki tena nimsishi na habari za Shumileta sinchaka mukomeze kumwambira ibintu bijyanye na za Shumileta wo Shumileta arakapfere ko mugabo nangiraga nanone mukunze abagabo shaduteye neza dufite amatuza bara batwemera nimesusa yakwicana abana bukuzimu shaba bateye neza do aha bahurana na mukamudejyana cyangwa mukamusonera ugasanga icyatwaye rivanse zatwaye n'umutwe kumbe sasa dore hakuno papa ditogisi we na ditogisi ameamua kuja kuniangamiza baje kundoka shabanya kurogwa n'imisi wapi walikoleka baje kundoka hapa dore aho bacukuye dore ni hano naha bacukuye akamanze ndebe ibyo bacukuye bacukuraga ibiki banja kucukura gariye sasa cukura ndebe mwana cukura hawaniwezi mimi ntago banshobora rwose abaniwezi mimi ntago banshobora mimi mze chambusa ibasiko ngende umupfumu kubarutanga ntago banshobora ngewe ntago banshobora Vene umwuzuko wa 40 komeza mwana usikora ibyo bantu banandoze di dore cyasa ngo ibyari kuba ibyiza bigiye kuvamo ikibazo gikomeye tulia wewe wacha taratibu wacha kifukia mimi utanyeleza taratibu baba tulia kwanza ngoja papa ariko twara gacerije wasanga ari n'imari bataje no kukuroga kumbe sisi nta kiba kujya kureba abari izahabura ufite ikibazo cyo kuba bamuroze abari izahabu buriyera yani wenyewe wanakuja tu wanajiamini kwenye mashamba ya watu
Sasa mimi alitoa, niangalie waliolifanya wenyewe. Kanze mbikure mande ibyo bakoze ibyari byo. Araterura. Sasa nimelitoa, walichokuwa nakitaka mimi. Ibyo bashakaga noneho barakapfa. Hao watu walikuwa wakoje? Wanawake wawili. Bana abagore babiri. Ikawa bomu mwili mwanangu. Bana babiri. Baba ile hapana sio bomu. Kwa sababu gani? Wanawake walikuja kuliweka hili. Walikuwa ni makini yani sana, walikuwa wanajificha ili watu wasiwaone. Papa rero ngubwire papa. Bura sasa bashumugana mu Kinyarwanda ngo umesha besho ndi. Sasa mbikiga kunana kibwira papa wacu. Ndagira ngo uyimvira amagambo mbone kwitanya kubwira. Uretse wawili. Ilikawa bomu mwili mwanangu. Baba ile hapana sio bomu. Kwa sababu gani? Wanawake walikuja kuliweka hili. Walikuwa ni makini yani sana, walikuwa wanajificha ili ata abagore buryo bashe kugeza ko baza gutsimba kino kintu bara abagore beza kandi bari babiri ariko buryo bazaga kugihishamo kino kintu nabwo barimo kugereza ko bakwitsimba bivuze ngo rero ntago wagenda ujya gutsimba ikintu nawe witsimba iyo biso bari imari kikakira wasiwaone itakuwa mali tu itakuwa mali sibyo mabwira ngo ni mali ni boro ibi gabiranga payo ni boro mwana ba usije ukanita matatizo urumva umsani ibibazo tajirika mwanangu ubwo nimba ari mari nyine ubwo tureta dukira nimba ari umwaka ubwo nyine urumva mwana wa uzakene wenyine ubwo papa atabyikuraho utatagirika we mwenyewe uzakene wenyine nije no zambye ko nzakene ndio baba papa yo ni mari nta kibazo papa anze mfungura imari iboro bwa ninde akamfungura imari aske changa papa fungura gachi papa iboro taza kuducika papa fungura gachi abafungura gake twende watu watu papa reka tujye kugifungura ubundi mu rugo wowe kugifungura mu ishyamba kiraremere kirimo mwana we kirimo ni boro mwana we turakize ini korota aziko twayikizimu zimushaba jyanye ara mu rugo shaho kuzurebe kuno mu rugo bagiye kuzana ikizimu zimushaho ikintu cy'imitsino kirakasirwa sha cyarakasiriwe sha bazanye ikizimu zimu mu rugo iyo ni imari papa tujye kwifungura mu rugo papa ni imari papa kandi barakubwira ngo akenshi idayimoni riri iyo warifungiranye mari abari boro papa imari arayifite hano ku ruhande baba hivyo unahisi mule kwenye gudulia kuna nini? Mimi nahisi kuna mali mle kama sio dhahabu yamkati papa kira kintu atakiza ko kirimo igiki ati mwana wanjye ndimo ndumva ko gishobora kuba cyaba kirimo imari nimba atarimo imari ni zahabu lakini naamini kabisa uzito niliokuwa nao naamini kabisa kuna mali ndani ubitewe n'ukuntu n'uburemere nabonye cyari gifite kira kinyagwa mimbere harimo imari rwose harimo imari harimo boro turi buremere tena kama ikutakuwa kuna mali mwanangu tumeondoka na umaskini mwana wa nimba harimo ni mari reka nkubwize ukuri mwana we tugiye gukira ebana ubukene tugiye kubusezera tujye kuba Kigali natwe tuve mu cyaro hata tutafly kama maskini tutauaga papa nanjye ndishima rwose ntamaga duhonze ubukene isi kama mule kuna zara ko duhora turya ibijumba nabyo byakwera arije byera no muzubu ugasanga ibintu byakomeye ukikaza te n'ikijumba arya zatema timbere hari ulifanya mimi nakuwa na matumaini kwamba kuna dhahabu ndani mara harimo zahabu bana harimo zahabu ni feza harimo zahabu tumeshindwa kulifungua ile gudulia unadhani hizo mali tutazipata none se ko twananiwe gufungura kira kintu urabona imari turaza kwikura sisi tushindwa kufungua mwana we rero turaza gukoresha icyuma kugira ngo tubagura umufuniko urega nta kintu kiraza kuba cyakora hari ahantu nukubaga gusa umufuniko twawukuraho ari imari we tugiye gukira haleluya tugiye gukira bagiye babonye zahabu gaturore nimeshapata wazo gani hilo baba itanibidi kesho mimi niende mjini niwapelekee maswala wakalifungu yangati ejo mu gitondo ndashaka kuzagena kuri abantu bakunda guponsa nirojya ujye guponsa kira gifuniko bagifungure ndebe imari irimo harami ndani sasa kama ukipata hizo mali sasa mimi nitaendelea vipi kuishi kwenye kibanda cha mwana tsamu kugiye mu mujyi ukabona aya mafaranga papa ashobora kwita ukwamira rero ugatuma ngiye ngo mamanga muri iki gikoni nanga byashoboka kuja tu wa mwana we nakuye ngo ninjya mu mujyi nkabona amafaranga ndakiza ndaza ngutware naye nkukize wa mwana we chikana babako wimfungira umutwe ashaka kujya nguterana amagambo naso humura ninjye nangafunguza Kigali nkasanga kira kintu kirimo imari ndahiza ndagaruka papa kandi ari kurangiye imari ndagaruka bana wigere cyo ndagaruka papa mu gitondo bwarakeye tugiye Kigali tugiye kujya gufunguza iboro ngo turebe ko iboro bashyira kuri ponsazi bakayifungura ko yananiranye kuba bayifunguza n'amaboko chupa ditogesi we chupa we ditogesi oza ditogesi yagiye hera kanje Kigali no bona ditogesi ari hakuno muzajyanye mari Kigali aje kujya bagiye kwishyira kuri ponseze zamani yote mimi nilikuwa nakuita ubona kwa magaro mwanya ngana gutya ururi bamego ya uji ndi mari inyuma ndimo ndacinkwi
Sasa au utaki au urashaka nabyo ushaka? Mimi mambo kununika sipendi. Nimekwambia nakwenda. Wa mwana dore ngiye kujya guhangayika. None mo kugitswa wateza ikibazo. Ujisubiri baba. Mimi sisubiri uji wako bwana. Mimi nikumesha. Je nago nategereza ubwo bugi bwawe ngo yarema aracyaza umuhoro. Ntago nge nategereza ubwo bucyazo bw'umuhoro, ntago umuhoro nta kintu watumanira. Reka njyane Kigali ngiye kujyana imari. Bajyana bajya kuyikata bayiponse. Muri turebe imari irimo hano. Harimo zahabu. Bagiye gukira. Kwambia haya tugiye gukira we, tugiye gukira. Yanahitaji utulivu sana. Oh. Baba angalia magari huko. Tulia wewe. Magari yatoka magari siku zote yako kwenye mji huu. Aone unaambia ni mangalia magari. Yaani ina maana magari haya yameniona mimi ndio yanigonge tu mimi. Ajali haina kinga baba, sio nasema hivyo. Sasa niombe basi maisha mazuri ni. Wa mwana we nsabira ahubwo umugisha ku Mana, ngende ngira ubuzima bwiza, tugiye kubaho neza. Bajyanye bori Kigali. Birimira. Tuza turayibora tugiye gukura muri. Ese murayizi? Papa waje nugaherayo oya mwana we ndaje. Ndaje. Kandi kwibaro shaho mu giturage nkuko umwe mwana kasiri wabonye iboro ntago wagaruka inyuma uhita umuga ati mwana wa narafatishije haguzaze ngusabira ku buyede. Burya ibintu byose kuri Yesu biraharanirwa my friends. Kurya neza biraharanirwa, kwambara neza biraharanirwa, gusa neza biraharanirwa, no kugira uruhusha utameze ugatunze nk'urwa Adamu nkangira ngo shaho afite umugongo w'intuza biraharanirwa. Ibintu byose biraharanirwa kuri iyi si shaho. Mugabo ngo yikigarisha avuye igitaramo ni ku igara aje Kigali ni marazanye ni bora azanye kabutindi mu mujyi. Ay mari iragoye imari. Iyi ni mari kabisa, iyi ni mari. Ugambira banje kubwe ko ari cyari imitsindo bamuterereza iyi ni mari tu. Iyi ni mari kabisa. Iyi ni mari nakwambia, iyi ni mari kabisa. Imari ziragwira. Ay. Wagira ngo ni yanga kera kivi gitaramo. Igare hano nta n'umuntu warikoraho, ni Benz Mercedes yaba bifite agaciro kugira ngo ubutunzi igare muri no myaka. Wasanga ari gura dotuje saro nari open arafunguye hano arakoma agoze komaga ku fera beto ahandetse ngo ukira arafunguye yazana gusoma uvuga ngo pana na rashi papayini none usoma kubyumva. Oya nukuri ubwo yakoze hakuno ni nka Adamu wagiye muri boîte shaka ajya kwaka nguvu muri boîte, umuntu waka nguvu muri boîte sha bila shaka na mimi nitanisaidia. Nani shanga kugira ngo mumfashe. Kuna watu wameleta hili gurulia shambani kwangu. Hari abantu bari baza kino kintu mu ishamba ry'iwanjye. Naamini kabisa. Ndio. Kuna uwezekano kukaa kuna mali. Birashoka ko hano imbere harimo imari. Kwa nini wataalamu wa dhahabu? Hashobora kuba harimo izahabu hano imbere. Angalia sasa. Kugira ngo reba gusa kuntu bibuze kugiswa mfasha kugira ngo tugifungure rwose izahabu tuyikure. Wewe uone? Ko sona ngubona ko harimo imari, harimo izahabu ba. Mwana nimeleta kwenu wataalamu wa dhahabu. Niyo mpamvu nanjye mwebwe nk'abantu mukunda kugiswa mwana pima na zahabu, urumva? Ahangaha ubundi mufungure mumpimire zo zahabu mumbwira amafaranga muraza kumereza ngo nangahe. Mwana naambili kabisa. Uwekera ngiye kumuvaho we. Sare. Hano zanumvuye nyonga igare wowe. Leo mzigo mujana mbele mwanzo mwenye kufungura muri bikiri mu mindani. Baada yetu hii ya mazishi ya ndugu yetu Maki. Kumbe barakwereka hakuno umuntu baje gushyingura. Na mutagatifu haleluya amena tumusezere sinamubyaye sinamugize naciho nacisheni. 154 ninataka kuingia. Ibyo ni imirongo ngiri muri Bibiliya. Bayumvishije ne muzaje musome. Twaremewe kugendera mwijana. Iyo ugabanyije umuvuduko usigara kuri Yesu. Aro tuje gusezera bagenzi Maki. Oke Maki yapfuye. Maki yitabye ubusozori. Ewa nubwo mwamanga sinakina role yo gupfa. Reka da. Nzanapfa nongere nimbyibone ndi gupfa. Ntago byapfa. Kumbe hakono barakwereka
baje guponsa iki kinyango giye twagifunguriye ko kidafunguka. Hey, tuje gufungura imari irimo imari harimo izahabu. Nyako kanya licyavuyemo kumbe ninde? Shumeleta. Siku zake za kuishi si nyingi. Nyako kanya hakuno kwirimbi. Hari mirabyo. Imirabyo. Kisha kukatwa. Kukimbia kama vile imirabyo wala akai kamwe. Imirabyo. Aro wabasetse. Nubwo wafite Bibiliya hano reka nkubwize ukuri my friend. Nubwo wifite. Nubwo ufite cyangwa se ufite Bibiliya do. Yehwika. Sheri na shushu bari bakumburanye. Acisheni. Ukibaza ugo padiri nimba Imana yajyaga mu mwuka gute bikagucanga. Ubu se udahanganye n'indayimoni arango hagume ngo banze uri kubitishe. Hayo izo mu ijuru ntago waburi padiri hari wawe urimo kumbeshya. Mwana mwashyinguye. Sasa utafanya nini? Mambo yameshatokea. Mwana waraza kugenza gute ko ndebe ibintu byahinduye, isura yahinduye, ingoma zahinduye imirishyo. Amefufuliwa. Mugabo yazuwe. Kama mnaota, cyangwa mwarotaga mwabana muraryamye murimo kurota. Sama tufanyaje? Nese butorogenza gute mama? Tufanya hata sioni. Nanjye byanye byo gukora nanjye simbizi. Sinzi cyo gukora pe. Mama bado rudi kwa mganga. Ataweza kweli? Ana yote. Usa ni ngombwa kugira ngo ngiye gusubira kwa muganga. Nubwo ati urabona ko uwo muganga wawe araza kugira icyo ashobora. Mama simbizi. Saidia. Sinzi icyo nabuze kugeza kwa yamfasha. Namuganga kila laheri. Nagazi yuko bagenzi aho bari bagiye gutabara ho abatabaye. Bra tabwo ni watabara. Pole sana mwanangu. Kwa yote aliyofanya. Mwana wanjye rwose wihangane ku byakubayeho byose kumesha 15 yagarutse wabo. Kwa nini unafikiria hivyo kwamba utaishi na amani? Kuko tutekereza yuko uzabaho mu mahoro. Sasa hivi watakuwa wamekata tamaa kwa tukio la makaburi. Nani kukwambia? Bado atakufuatilia. Bora ungeacha mpaka wamzike alafu ndipo mfufue na hapo wasingekuwa na uwezo wa kumfuatilia tena. Yamkati kwa cyaretse maki kugira ngo ujye kumuzura. Nunga tujye nago nane kongera kubona bikurikirana. Shumileta arimo kubaza nyina kuki atagiye kuzura maki. Ati nago rwose nongeye kubona bikurikirana. Kombola wakati anajua pale kwa binadamu wa kawaida. Hapo hata sisi tutatanisha. Ariko agira ngo asa nka arimo kugezwa yaduteranya. Muvandimwe wanjye sinzi cyo namukugezwa yashaka. Sinzi impamvu yamuteye kwa yakora biri. Sasa mimi napendelea